Yasireka twongere kubasuhuza kandi twifurize kugubwa neza aho mudukurikira muherereye hose mu mpande nye z'igihugu zitandukanye ubwo ndavuga abadukurikira muri mu majyepfo amajyaruguru y'u Rwanda iburasirazuba ndetse n'iburengera bwaryo abari mu mujyi wa Kigali ndetse no hirya no hino mwisi muri rusange hano ku mugabane wa Afrika ndetse no hanze yawo tugiye kurebera hamwe amakuru agezweho muri ekipe ya Rayon Sport ntabwo turi buze gutinda dufite iminota mike ya cyane rwose ni Friday ni ku munsi wo kwa gatano weekend yageze abenshi bamaze kugenda bayitangira niyo mpamvu tutagomba kwizima amagambo huko tuhise dutangirira muri iyi equipe Rayon Sport kuri uyu wa gatandatu iraza kuba irinya iraza kuba nyine isoza icyumweru cyayo nyine cyo kwizihiza imyaka 125 mu mujyi wa Nyanza ushinzwe ndetse ubaye umurwa w'u Rwanda nyine ni ku ngoma ya cyami abazi iby'amateka y'u Rwanda ugenda mubisobanukirwa iyi equipe iraza kuba icakirana na Mukura Victory Sport ni umukino utoroshye ni umukino ufite icyo uvuze kuri iyi ekipe ya Rayon Sport ndetse kinini cyane niyo mpamvu rero umwanya nk'ingo Verite TV tugiye kuba filimu zindi muzingo amakuru agezweho muri iyi ekipe mbere yuko uyu mukino ukinwa ese ni aya makuru teragatebe neza cyane turebere hamwe kandi subscribe kabisa dukomeze twibanire neza cyane kandi nimba wakunza amakuru yacu ukande kuri iyo buto like ndetse uze muri comment tugende tuganira kuri iyi ekipe ese urabona na iratsinda ibitego bingahe ekipe ya Mukura Victory Sport uratwandikira hasi muri comments kugira ubone ikibitekerezo byo twabibonye turagenda turayikinga urabona ko twabirayikinze ndetse no muri ino minsi dufite gahunda yo kuzajya dusoma ibitekerezo byanyu muba mwatwandikiye muri comments bikaba byiza muvuze naho muherereye tukabatera yambo kabisa mu nkuru iba iri bugende ikurikira rero imyitozo yakozwe ya nyuma wabonaga ko nkuko murabona kuri za screen zanyu wabonaga ko abakinyi biye kipe bose abahari bariho kugenda bitozo bameze neza cyane abahari nta mvune bafite gusa hari abakinyi bagera kuri batanu bashobora kutagaragara kuri uyu mukino ndaje mbabwire ibyabo gusa inkuri hari yuko bamwe mu batari bariho barakora imyitozo mu bihe byatambutse ubu ngubu basa nabagarutse bamwe biri kuvuga ko bashobora kuba bagarutse ariko nanone hakaza andi makuru avuguruza ayo ngo yari yaje ko abo bakinyi nyine babirwemo amwe mu mafaranga cyangwa se nyine ideni na ekipe yo sport ko bataraza cyo ngibyo nibyo twacukumbuye gatanu kuri gatanu nk'ibisanzwe rero umutoza Goncalves do Carmo Robertinho uyu mutozo w'umunya Brazil ariho kugerageza kurema ikintu gikomeye cyane muri iki prosper haba mu myitozo ndetse no mu buryo bw'imitekerereze icyo kintu ni ikihe umutozo arabizi ko nta rutahizamu afite yifuzaga kuko bafite Charles Bale ni we bisubizo bihari cyangwa se uyu musore nan Adama Bagayogo urana kugira ngo urya nawe kanyuza magatsinda ubu ikintara kura mu myitozo ariho arigisha abakinyi cyane kureba izamu cyangwa se gushota mu izamu ntabwo yita ngo uri nimero 9 ngo rutahizamu nimero 9 nabo mufatanyije mwese arabigisha gushota izamu kureba izamu kuko imyitozo yakozwe ku munsi wejo kuwa kane nicyo yagaragazaga kuko rwose niyo myitozo yakozwe ubona ko yari irimo definition nyinshi kurangiriza mu izamu so umukinyi yafataga umupira ashaka izamu aho riri akaba yarangirizamo niyo myitozo yakozwe ndetse n'umutozo wa fitness yakoresheje imyitozo abakinnyi ba equipe Rayon Sport imyitozo myiza cyane abazamu nuko nguko nabo bari bameze neza cyane haba mu myizamu Kadimu Ndiaye ndi kuri yo pasia ndetse rwose ubona ko ari equipe ishobora kuzatanga akazi ubwo champion w'umupira w'amaguru mu Rwanda izabigarutse ku itariki ya 21 iyi ekipe ya Rayon Sport izagaruka mu kibuga icakirana na Gasogi United nyuma yuko umukino wafatanye na APR wa Derby usubitswe kubera imikino ya CAF Champions League iyi ekipe izabirimo izabicakirana na Pyramide yo mu Misiri kuri stade Amahoro ku itariki ya 14 z'ukwezi kwa 9 ubwo birumvikana ko nyine Ni vuba kabisa n'umukino wenda muzagenda mwumva mu mitangazo makuru bigiye bitandukanye twebwe hano kuri Verite TV twigarukira kuri Rayon Sport rero iyi ekipe ya Rayon Sport hari abakinnyi bagera kuri 4 bashobora kuba 5 batazagaragara kuri uyu mukino
Wa mbere ni Prince Rudasingwa. Prince Rudasingwa azagaruka mu kibuga nyuma y'amezi atandatu kuko afite imvune yo mwivi. Yarabazwe azagaruka mu kibuga hagati mu kwezi kwa gatatu cyangwa se mu kwezi kwa kane. Nibwo uyu mukinyi Rudasingwa Prince wagiye yibasirwa n'imvune, mvuze ngurutyo rwose niyo reality, yagiye yibasirwa n'imvune, ntabwo yigaza ahirwa cyane muri iyi ekipe ya Rospo, gusa ubwo yagirwaga icyizere akaza mu kibuga wabonaga ko akoze impinduka akaba yatsinda icyo gitego cyo mu minota ya nyuma gihereza ekipe amanota 3, ariko nyine ntabwo yaje guhirwa kubera ibibazo by'imvune. Muribuka uyu mukinyi agongana na Gasongo wa Musanze Football Club, icyo gihe Musanze yari iryani maze hafi imikino 13 iyoboye urutonde rwa shampiyona. Kuri Kigali Pere imodoka ambulance basohora bose bumye babaye nk'ibiti, ntawe wumva ntawe ubona, ariko uwitwa Rudasingwa Prince we byari birengeje urugero, we yari yababaye cyane ku rwego rwo hejuru kuko abakinnyi barinze bamukura mu kibuga, ubona ko abakinnyi basigaranye ubwoba bukomeye cyane, basigaranye igihunga. Ni umusore rero utarakunze guhirwa cyane muri iyi ekipe ya Rayon Sport. So undi mukinnyi udahari rero ni Omar Nying. Omar Nying nawe bivuga ko afite akabazo cy'imvune ku burwayi muri rusange, abivuga ko rwose ashobora kutazagaragara. Junior Erenga Ikanga ku munsi wo kuwa kane yakoze imyitozo, ariko ni imyitozo yakoreye ku ruhande, ntabwo yigeze akorana imyitozo n'abandi ndetse ntigeze yambara godio. Hari yambaye inkweto zisanzwe za siporo nyine zimufasha gukora utuntu tw'utwitozo. Uyu mukinnyi rero Erenga Ikanga uribaza ngo yari yabaye iki, yagize ikibazo cy'iryinyo. Nyuma yo kugira iki kibazo cy'iryinyo, Junior Erenga Ikanga bamuhaye imiti igabanya uburibwe, iyo miti ntihagira icyo itanga. Byaje kurangira rero ubuyobozi bwi abaganga b'iyi kipe byaje kurangira bafashe umwanzuro ko iryo ginyo rigomba gukurwa, ryarakuwe rero. Nyuma yo gukurwa uyu musore yagarutse umusore kwa kane yakoze imyitozo ndetse ayikorera iruhande, ntabwo yigeze akorana n'abandi. Uyu musore rero kuza mu kibuga bikubiye gakeya arashidikanywa kuba yaza mu kibuga kimwe na Omar Nying. Uwitwa Hakim nawe afite akabazo cy'imvune nubwo yari muri ikipe y'igihugu Amavubi, ndetse bivugwa ko ariko katumye adakomezanya na bagenzi be, ari mu cyatumye ari zimwe mu mpamvu zatumye adakomezanya na bagenzi be. Uyu Hakim ubugingo we ubuyobozi bwa siporo bwafashe umwanzuro bwo kuba bumuruhukije kugira ngo aka kantu k'imvune kabanze kavemo, azagaruka ameze neza cyane, azatangira n'imyitozo n'abandi ku munsi wo kuwa mbere. Undi mukinnyi udahari ni Haruna Niyonzima, uyu aberewemo amafaranga na ekipe ya Rayon Sport. Uyu Haruna Niyonzima ntabwo akozwa ibyo kuza mu myitozo cyangwa se kwatendinga igikorwa ikintu icyo cyose cya ekipe ya Rayon Sport mu gihe atarishyurwa ibirarane abereyemo. So ibyo witwa Aziz Kuranye Basane ntago ibye birasobanuka neza, ariko yatangiye kwatendinga ibikorwa bya ekipe ingurutyo bimeze, kimwe n'abandi bakinnyi bose bari bigumuye kubera bimwe mu byo batari bahabwa, haba Faringanye ndetse na Yusundi Yanyu, batangiye kwatendinga ibikorwa bya ekipe muri rusange. So amahirwe menshi yuko Azizi Kuranye Basana ndetse n'abo basore babiri bashobora kugaragara kuri uyu mukino uri kuri uyu wa gatandatu, bagomba gucakiranamo na Mukura Victory Sport. Abasore nk'aba Niyonzi muri VSF bameze neza cyane. Undi mukinnyi ushidikanywaho ni Aruna Musa Majyariwa, nawe arashidikanywaho, naho abandi bakinnyi bameze neza cyane kabisa, biteguye gutsinda ikipe ya Mukura Victory Sport.
So ningutyo bimeze nyenyemerera tuze kugaruka n'andi makuru ari buze kubagezweho mu kandi kanya kari imbere. Turabashimiye cyane.